ndabasabye ngo mugabanye mugabanye bakobwa beza, niba wifuza kurushinga, niba ushaka umugabo, niba udashaka umugabo bye bye, ntago ngiye turi kumwe muri abo. Ariko niba ushaka umugabo, tangira ibyo bintu byose ugende ubigabanya, niba muri kumwe na umuhungu mu rukundo rero, mu gihe akubona utaragera igihe cyo kuba umugore, abona udakwije ibintu by'umugore, ntago azigera yihutira yuko kugira gute ushobora kuba mwabana. Ariyo mpamvu benshi bahita bava mu rukundo kubera ko pressure nyinshi mubashyiraho. Niba uri mu rukundo n'umuhungu, muhereza umwanya. Rero niba winjiye mu rukundo, ibi bintu nabyo bikunda kugira gute, tukunda gutuma abasore muri kumwe nabo mu rukundo babivamo kandi bashaka kugira ngo mubabere abagore babo. Urabyumva neza? Niba uri kumwe n'umuhungu mu rukundo, ndagusabye ngo niba umusore akubwiye ati ndashaka kuzakora kino kintu, uretse gatoya hari icyo ndi, hari ibyo ndi gukora, hari ibyo ndi kugerageza, hanyuma nyuma yaho nzagusubiza, ugahora buri gihe umubaza ngese ngo bimeze gute, ngese ngo biriya ngo tuzabikora ryari, ngese ngo ubukwe ngo ni ryari, ngese ngo urashaka gushaka ngo cyangwa nta gushaka gushaka. Urabyumva neza? Mu by'ukuri aza kugukunda ntabwo yakubwiye ko akeneye umugore, yagukunze ari urukundo. Urabyumva? Abenshi bakunda kubimbwira ibintu nk'ibyo ngibyo n'abakobwa bamaze kurenza nk'imyaka 30. So kumva yuko ngo njyewe rwose ngo ndi ready, ngo ufite akazi kanjye, meze neza, niba mbwira icyo ukeneye, wasaze. Niko mukobwa mwiza, ntugomba kubwira umusore muri kumwe nawe mu rukundo ngo nakubwira icyo akeneye. No, niwe ugomba kuba umugabo, niwe ugomba kudesida. Cyagiye yumva yuko yamaze kuba ready, cyagiye yumva yuko avuga ati okay, noneho igihe kirageze yuko shobora kuba nagira uyu mukobwa turi kumwe nawe mu rukundo, shobora kuba namugira umugore wacu. Nicyo cyagiye azagira gute, uzatangira kubona action nyinshi cyane, ibintu byinshi bihinduka. Ariko nuhindura ukumva yuko niba uri kumwe n'umuhungu mu rukundo ari uriya muhungu, nta wundi muhungu muvugana nawe, reka nkubwire ikintu, Imana izakublessinga, Imana izatuma uyu muhungu muri kumwe nawe mu rukundo akubera umugabo wawe, azakuviremo mama papa w'abana bawe, azakuviremo umugabo mwiza. Murakaza neza, murakaza neza muryango muhire, murakaza neza. Chantal Akiza TV, murakaza neza muri isanga. Hello, amakuru yanyu muraho murakomeye. Nizere ko mumeze neza nkuko bisanzwe. Ni Chantal Akiza, mama w'abana batatu, ndubatse ntuye muri Amerika muri leta ya Georgia, Atlanta, niho Imana iturindiye njye n'umuryango wanjye. Hanyuma rero mukomeze mugire ibihe byiza, ndabakunda cyane. Mbere yuko njya mu kazi, ngiye kwitegura ngiye kujya mu kazi, ariko hariho message mfitiye abakobwa, hariho message mfitiye abakobwa, ndashaka kuganira n'abakobwa gusa, ntago nibo batindire kuri kamera, ni message ntoya cyane, ubundi nanjye nkajya ku kazi. Hanyuma rero hariho ikintu nagira ngo tuganire n'abakobwa, ariko mbere yuko ntangira kuvuga, kora subscribe niba utarayikora, kora like, komenteri kugira ngo ukomeze kunshyigikira, niko kunshyigikira kuri izi social media nkoreraho. Ya ubwo rero nagira ngo ngane n'abakobwa, maze iminsi mbona ama message atandukanye ava ku bakobwa batandukanye, numva hari icyo nshobora kuba naza nkabaganiriza mwese hamwe, ntagiye nsubiza umwe kubera ko n'umwanya wanjye ni mutoya. Hari igihe ngusubiza ugasanga ngusubije, wongera numbaje ikibazo sishobora kuba nagusubiza, ariko nzi ko iyi video iri buze gusubiza buri mukobwa uwo ari we wese uri kunda muri uyu mwanya yifuza kurushinga. Hariho imyifatire imwimwe n'imwe irukana umusore muri kumwe nawe mu rukundo, wa musore akwifuza yuko uzamubera mama w'abana be, wa musore akwifuza yuko uzamubera umugore we, kubera ko umusore iyaje kugutereta festival aba yaramaze kukwiga. Ubundi niko bimeze, umusore yaje kugutereta aba yaramaze kukwiga, aba yarakurebye, aba yarabonye imikorere yawe, aba yarebye imivugire yawe, hariho byinshi aba yarakurebyeho kugira ngo aze akubwire ati nagukunze, ndifuza yuko tugomba kujya mu rukundo. Rero umusore yaje kukureba aje gukundana nawe, ntagaje guhita kugira umugore, sibyo? Icyo kintu mugomba kubanza kumva mwa bakobwa muri kunda muri uyu mwanya. Umusore yaje kukureba, iyo umusore aje kukubwira ati ndashaka yuko dukundana,
niyo mpamvu akubwira ngo ndashaka ko dukundana, ntago akubwira ngo ndashaka ko umbera umugore. Kubera ko kwa kundi gukundana, nababwiye ngo gukundana ni ukugerageza. Iyo ugerageje ikintu kikanga, ukivamo ukagenda. Rero ugomba kumva yuko mu gihe muri kumwe mu rukundo n'umusore, muri cya gihe wemereye umusore ko mugomba gukundana, ntugomba kumufata nk'aho ari fiance wawe. Ntago ari fiance wawe, ni umusore muri gukundana. So ni ukuvuga ko kandi umusore niwe ugomba kuzakubera umugabo, urabyumva neza? So rero muri cya gihe muri rwa rukundo nihatangira noneho kugira gute za ya marangamutima yose y'ubugabo atangira kujya yagaragaza hagati muri icyo gihe muri kumwe nawe mu rukundo, kugira amemke abone yuko azashobora kuba yaba umugabo wawe, niba ashobora mushobora yuko muzashobokana. Ariko iyo abonye yuko mudashobora gushobokana arigendera. So rero harimo ibintu bimwe na bimwe abakobwa bakora benshi cyane byirukana abasore bari kumwe nawe mu rukundo. Ndagusabye mukobwa we, niba ukunda n'umuhungu ntiwumve ko yamaze kuba umugabo wawe, ntabwo yamaze kuba umugabo wawe, urabyumva neza? Niba umusore akubwiye ati ndashaka kuzakora kino kintu, uretse gatoya hari icyo ndi, hari ibyo ndi gukora, hari ibyo ndi kugerageza, hanyuma nyuma yaho nzagusubiza, ugahora buri gihe umubaza ngese ngo bimeze gute, ngese ngo biriya ngo tuzabikora ryari, ngese ngo ubukwe ngo ni ryari, ngese ngo urashaka gushaka ngo cyangwa nta gushaka gushaka, urabyumva neza? Mu by'ukuri aza kugukunda ntabwo yakubwiye ko akeneye umugore, yagukunze ari urukundo, urabyumva? Abenshi bakunda kubimbwira ibintu nk'ibyo ngibyo n'abakobwa bamaze kurenza nk'imyaka 30. Ugasanga umukobwa amaze kurenza imyaka 30, kuko uyu mukobwa amaze kurenza imyaka 30 aba afite expectation ziri very high, sibyo? Aba afite kubera ko niho cya gihe umukobwa batangiye gukura. Niyo mpamvu iyo umugore yashatse akiri mutoya, yageze mu myaka 30 arahinduka. Yatangiye guhinduka, umugabo we yibwira ko iko arwaye kandi ari muzima, kubera yuko nihatangira kuba mbwe niho umukobwa atangira gukura, akumva yuko agomba kudesida, akumva yuko agomba kugira gute. Noneho rero kubera ko umaze kurenza iyo myaka, wowe ukeneye umugabo, kubera ko yuko ukeneye umugabo, ukumva yuko n'uwo musore yaje kugutereta akeneye umugore layway, no akeneye wa wundi bashobora kumvikana neza, wa wundi bashobora kuba bagendera ku murongo umwe. So rero kumva yuko ngo njyewe rwose ngo ndi ready, ngo ufite akazi kanjye, meze neza, niba mbwira icyo ukeneye, wasaze. Niko mukobwa mwiza, ntugomba kubwira umusore muri kumwe nawe mu rukundo ngo nakubwira icyo akeneye. No, ni ugomba kuba umugabo, ni ugomba kudesida cyagiye yumva yuko yamaze kuba ready, cyagiye yumva yuko avuga ati okay, noneho igihe kirageze yuko shobora kuba nagira uyu mukobwa turi kumwe nawe mu rukundo, shobora kuba namugira umugore wanjye. Nicyo cyagiye azagira gute, uzatangira kubona action nyinshi cyane, ibintu byinshi bihinduka, ibintu byinshi bihinduka, atangira gufata decision, akatangira kukubwira ati umva nkubwire rero iki gihe nzaza kukureba, ninza kukureba bizagenda gutya. Noneho atangire kujya kubwira ibigomba kugenda bikurikirwa, urabyumva neza? Hariho n'ikindi kintu rero muri icyo gihe atarakubwira step agomba kugendaho, ugomba guceceka ukaba mu rukundo nawe, kuba ufite imyaka 30 is not his fault, urabyumva neza? Ni akazi kawe birakureba, icyo agomba ni iki, akeneye umugore uzamuviramo mama w'abana muzima, uzamuviramo umugore muzima, umugore uzi kubaha, umugore uzi guca bugufi, urabyumva neza? Kubera ko umusore natagusanga mu ibyo bintu ibyo ngibyo nkubwiye, ntago azigera kugira umugore we, ntago bishoboka. Ariyo mpamvu abakobwa benshi muri kino gihe bari kubura abagabo, kubera ko kwa kundi kumva bamaze kuba so independent, kubera ko bakora, kubera ko bafite amafaranga, kubera ko bafite so, ukumva nicyo kintu ushobora kuba watwaza umugabo. No, uzatwaza ibyo ngibyo byose ni wa wundi nawe atazakubera umugabo muzima, wa wundi nawe azagutesha umutwe. Ariko umugabo ugomba kuba umugabo ushikamye, umugabo ushitse mu rugo rwawe, ntago azigera atwagwa n'ibyo bintu byawe, urabyumva neza? Akeneye umugore, akeneye umugore uzavamo mama w'abana be mwiza, akeneye umugore uzi guca bugufi, uzi kuganduka, niwe mugore akeneye. Rero ndabasabye ngo mugabanye, mugabanye bakobwa beza, niba wifuza kurushinga, niba ushaka umugabo, niba udashaka umugabo bye bye, ntago ngiye turi kumwe muri abo. Ariko niba ushaka umugabo, tangira ibyo bintu byose ugende ubigabanya. Niba muri kumwe na umuhungu mu rukundo, muhereze umwanya, azakubwira ibikurikiraho, natakubwira ibikurikiraho mutegereze, kubera ko wamwemereye kujya mu rukundo nawe.
ko wararengeje imyaka ntago ari ikibazo cye ntago ari we yabiteye ni iki byose nuko nguko byakagombye kugenda we yaje ari gushaka umukunzi ashaka kuzagiramo umugore urabyumva neza rero mu gihe akubona utaragira igihe cyo kuba umugore abona udakwije ibintu by'umugore ntago azigera yihutira yuko kugira gute ushobora kuba mwabana ariyo mpamvu benshi bahita bava mu rukundo kubera ko pressure nyinshi mubashyiraho niwe mu rukundo n'umuhungu muhereza umwanya muha umwanya niba ataravuga ngo aragomba kuza kukureba mureke mutegereze ba mu rukundo nawe mukunde byuzuye urabyumva neza kandi wirinde kumushyiraho abandi kubera ko namenya yuko ufite abandi bahungu muvugana reka nkubwire ikintu umugabo muzima azabivamo ahubwo noneho usigare wagize gute wumariwe rero niba winjiye mu rukundo ibi bintu nabyo bikunda kugira gute tukunda gutuma abasore muri kumwe nawe mu rukundo babivamo kandi bashaka kugira ngo mubabere abagore babo urabyumva neza niba uri kumwe n'umuhungu mu rukundo ndagusabye ngo ube nawe wenyine ntihagire undi wundi wo ku ruhande ufata ntihagire n'undi wundi wo ku ruhande uvugisha ahubwo wumve yuko umwanya wose ugiye kuwuhereza uriya muhungu nawe muri kumwe nawe mu rukundo kubera ko wamwemereye urukundo wamwemereye urukundo kubera ko wumvaga uri ready kugira ngo ukundane nawe rero kugenda ufata aha ngaha ni ikintu abakobwa benshi bakunda gukora ugasanga akunda n'umuhungu ariko afite nk'abandi nk'abahungu nka batanu avugana nabo reka nkubwire ikintu ntago bizigera bikunda nubwo uzabigenza gute ntago uzigera ubona umugabo umeze uko nguko ariko nuhindura ukumva yuko niba uri kumwe n'umuhungu mu rukundo ari uriya muhungu nta wundi muhungu muvugana nawe reka nkubwire ikintu Imana izakublessinga Imana izatuma uyu muhungu muri kumwe nawe mu rukundo akubera umugabo wawe azakuviremo mama papa w'abana bawe azakuviremo umugabo mwiza kubera ko nawe wagize gute wamubereye umwizerwa urabyumva neza ya ubwo rero mukomeze mugire ibihe byiza Imana ikomeze kubana namwe nicyo nagiraga ngo nze kugira ngo mbaganizeho bakobwa mutangire muhindure imyifatire hagati aho ngaho bizabafasha no kugira ngo mushobore kuba mwagira gute mwabona abagabo bazima ubwo rero Imana ikomeze kuba mpera umugisha ndabakunda cyane yari Chantal Hakiza nkuko bisanzwe ntiwibagiwe gukora subscribe commentary like na share na bagenzi bawe Imana ikomeze kuba mpera umugisha ndabakunda cyane bye bye Murakaza neza, murakaza neza muryango muhire. Murakaza neza. Chantal Hakiza TV, murakaza neza muri isanga.